Shagama. Yeah. Kwe. Uba iki. Icyo mbaye nicyo nteye. Rya mugore wawe yemeza uti. Umugore? Umugore ni iki? Umugore ni aganya se. Igitondo cyiza nshuti bakunzi ba Ego Sound Studio ndetse mu kiganiro Kigali Talent Detection ni ikiganiro n'ubundi dutumira abanyemano hano mu gihugu cyacu cy'u Rwanda ariko by'umwihariko kuri ubu ngubu turi I Kigali niyo mpamvu ikiganiro ari Kigali Talent Detection hanyuma uyu munsi muri studio n'undi ndaza kuba mbafitiye abatumirwa muri buze kubakunda ndabizi nk'ibisanzwe ariko ndagira ngo nkwibutse yuko iyo wakunzenye n'ubundi abatumirwa twakuzaniye muri comment ushobora kutwandikira ukatubwira ati ni fresh abatumirwa bashobora kuzagaruka hanyuma natwe nicyo tubereyeho kugira ngo n'ubutaha wabakunze bazagaruke hanyuma n'abanyempano impamvu babaje muri Ego ni ukugira ngo bereke abanyarwanda impano bafite hanyuma n'abafite project babona bafitingamo bakabafasha n'ubundi nicyo Ego Sound Studio tubereyeho hanyuma mu kiganiro Kigali Talent Detection ariko uyu munsi mfite abatumirwa narabakira reka mbanze nkwibutse yuko umuterankunga mukuru w'ikiganiro ni Auto Multi Solution ni ya kampani yanyu n'ubundi ibacuruza ndetse ikabakodesha ikanatunganya ibinyabiziga byanyu mu gihe byagize ikibazo bafitiye n'ishuri ryiza ryigisha gukorera perme na provisoire ndetse bafite abahanga abarimu beza babyigiye bakorera mu mujyi wa Kigali akare na ka Kicukiro umurenge ni wa Gatenga hanyuma tuba turi kumwe n'ubundi mu kiganiro na Ego Sound Studio ni studio n'ubundi ibafitiye practice room nziza aho bifuza kuba basubiramo indirimbo zabo ndetse kuri codinga no gufata amashusho ibyo byose Ego Sound Studio ngira ngo nicyo ibereyeho kandi abanyarwanda mwamaze kuyimenya muri benshi mu gihugu nabo bakorera mu mujyi wa Kigali akarere na ka Kicukiro umurenge ni wa Gatenga ndagira ngo mwibutse yuko iyo wifuza kwerekana impano yawe muri Ego Sound n'ubundi uhamagara 0789 0787 cyangwa 0732 7222 natinze rero reka nakire abatumirwa mfite muri studio uyu munsi mugiye gutangira mwibwira abadukurikiye abanyarwanda badukurikiye amazina yanyu ndetse naho mwaturutse okay nitwa nitwa Emi ya amazina ya famiye umuryango wakwise sobrani ni ngombwa nake nta kibazo niba atari ngombwa ariko Emi ni izina ry'ubu ry'ubustari ubustari kabisa yes hanyuma mugenzi wawe nanjye nitwa Beckham witwa Beckham yes ngira ngo mwababonye abatumirwa mbafitiye muri studio uyu munsi hari aho ushobora kuba warababonye nayo mpamvu abangaba ntago ari abanyemano bakizamuka ahubwo ni abanyemano babigize umwuga iki ni ikiganiro Kigali Talent Detection niba mwarabikurikiye neza dutumira n'ubundi abanyemano muri rusange mu mujyi wa Kigali kugira ngo baze batwihereshe hanyuma natwe abanyarwanda tubamenye ngira ngo ngerageje kubasobanurira Kigali Talent Detection urasobanukiwe iwasobanukiwe yes hanyuma ndagira ngo muri make mubwire abanyarwanda impano mufite muri iyi muri industry yanyu Emi jewe dumukinyi wa comedy yes hanyuma nibyo byonyine nibyo nkaba sine urabyari ngombwa kubivugara iyi ni ngombwa kuvuga impano niba uri umuririmbyi niba uri n'umucuranzi byose urabitubwiye nkaba nkora no muri salon hano bayita freedom
Okay, freedom. Ngira ngo ni imirimo ukora nyuma yuko ukinnye comedy. Yes, ni imirimo iza yunganira comedy hanyuma mugenzi wawe wundi nawe. Jewe nanjye nkora ibintu bijyanye n'amafilime. Uri umu acteur, uri umu producer cyangwa umu director? Ndayikina. Uri umu acteur. Yes. Kandi nkaba ndi n'umuririmbyi. No bucuranze iyo byaje mudabikora. Yes, izo ni impano muri rusange. Ni impano tugomba kugira ngo twagure. Hanyuma utubwiye ko uri umukinnyi wa filime. Ugiye kutubwira ni iyihe filime abantu tukubonamo mbere na mbere. Yasohotse iri hanze abantu tukubonamo iyo tugiye kuyishaka. Hari filime nakinnye bita ibigeragezo. Ibigeragezo. Isanga kuri Big Town ijana mirongo irindwi. Ni filime igitekerezo cyari icyande cyari cya uwateguye filime ni director w'iyo filime. Hanyuma yakubonyemo iyo mpano gute abona ko ufitemo role ishobora gukina bigenze gute? Hari utuganiro nagiye ngenda nkora ku rubuga rugiye rutandukanye aza kubona rero yandika muri comment ko bankeneye nuko bahise bantumaho nyine bamuza nawe ndetse narankunda ndakina yumva arambwira ati n'ubahubwo sinzakubure. Yes. Hanyuma umaze gukina muri iyo filime imaze gusohoka wabonye feedback y'abantu bakubwira gute baguha motivation? Okay, urabizi ko mu buzima ntabwo babura baguca intege bitewe n'uko bakubona mu buzima busanzwe. Yes. Ariko harimo n'abambaraga bakambwira ati brother wowe urashoboye cyane. Hanyuma feedback yari imeze gute muri rusange kugira ngo ubigire? Just uko iyo filime nayikozemo abantu barankunze cyane bitewe n'ubufasha nagiye nkoramo muri iyo filime. Barankunze nyine bitandukanye kabisa niko nakubwira. Ngarutse kuri Emmy, kubera iki muri iyi si yuzuye impano nyinshi wahisemo gukora komedi? Nahisemo gukora komedi kuko nyikunze. Urumva n'ubundi nkiri n'umwana n'ubundi nakoraga ubuntu ugaragaza n'ubundi ko ari komedi nkumva ko bindimo n'ubundi tu kuko n'iyo nyina n'ubundi bigaragara biba bindimo. Umuntu ashobora kutubona dukurikiye uri kuvuga ngo ukora komedi agahita avuga se akora komedi imeze gute? Ushobora kuduha akapera bigakunda ya komedi imwe wenda waba waranditse se cyangwa ikintu wabwira abadukurikiye kugira bavuge ati koko uriya ni umukomediye? Urumva je ubu gutya aka kanya ubu ndagutunguye nicyo? Oya ntabwo wamutunguye ari komedi twigeze gukora na umukomediye n'ubu ngubu aha twicaye twakwiye kuba turi guseka umukomediye ari utwo sibyo ko wenda sinzi nimba na mugenzi wanjye yanyunganira. Yego nta kibazo ko n'ubundi aho yashobora yanyunganira kuko kenshi tuzikinana turi kumwe. Okay, munakinana iyo muri kumwe mushobora no gukina filime ubwo bivuze yuko na nyuma ya komedi n'ubundi uri umu acteur mu mafilime? Okay, nabyo ntabwo wari wabidusobanuriye neza. Ko gakomedi kaboneka ukakatunyurizaho kugira ngo nezeze abadukurikiye nta kintu bitwaye ndabifashwamo cyangwa mu gihe wenda ukiri kugatekereza uraba ukiri kugashaka ntaribi niko shagama ko he ubaye iki? Icyo mbaye nicyo nteye. Rya mugore wawe ameze ute? Umugore? Umugore ni iki? Umugore ni akaganya se karako ngako. Ngira ngo ni komedi nabatunguye niyo mpamvu nanjye ntago nabarenganya cyane. Hanyuma wigeze kutubwira ko uri n'umuhanzi? Yego. Yes, wigeze kutubwira ko uri umuhanzi. Kuri ubu ufite indirimbo ziri hanze wakoze? Hari imwe gusa yageze hanze bayita crash. Yego. Baye Elbe Mondial Garison. Yes, nayo ngira ngo kuri technique nibidukundira baraza kuyidushyiriramo. Hanyuma ngarutse kuri Emmy, hari izindi project mufite mu bigendanye na filime cyangwa
muracyari kubyigaho ari turacyari kubyigaho icyo nakunganira mugenzi wanje iyo ndirimbo ndumva yayikubwiye yo iri na hanze ndumva sinzi nimba nanakubwira sinzi nimba ari ngombwa no kuvuga cana iriho ya cana ni ngombwa nabivuze ni ngombwa kugira ngo abanyarwanda badukurikiye nubundi kuri subscribe share bagende niko ari wibagiwe yes ni ngombwa cyane ahubwo I project mufite zimeze gute muri package yanyu kuko turi nka group yego muri tsinda rinini nanone nk'umwunganizi mukuru yamfasha oya project ziracyakomeje okay project ko byagenda kose ziracyakomeje ntabwo dufite ibindi bintu byisumbuye kuri byanjye abona abaturage babumve ko tutazabatererwa nicyo cyiza nicyo kiriho nk'umuntu ubikora nk'imana n'ikindi wenda nibindi mu gihe ntagiye muri ibyo byo gukina cyane cyane nanone ko bintu nasinzi niba navugana none ibyo mba ndimo muri muri salon sinzi niba nanone mwabinyemera nkabivuga bya muri salon ngira ngo tuzabigaruka wenda ubutaha ariko nta kibazo ushobora kutubwiraho gakeya niba ari ibintu biri kukubyiga muri make nababwiye salon ukuntu yitwa sinayisubiramo bayita freedom Freedom. Yego. Yes. Wakiramo abantu bose bashaka gutunganya mu mutwe. Mu mutwe kogosha byose byose n'inzara byose ibintu byose bigendanye na salo. Ngira ngo nicyo wavugaho. Yego nicyo navugaho mugenzi wanje nawe yanyunganira ikibazo. Hanyuma tuba turi gusoza ikiganiro kiba gifite umwanya muto sinasoza nakubajije imbogamizi muhura nazo muri iyi kariyeri yanyu yo gukina filime nk'abakteri. Bibaho na kintu kiburi imbogamizi na kintu kiburi imbogamizi yabura kabisa ariko nk'abantu dufite icyo dushaka turakomeza twebwe tukagenda tugakora tu ubu ngubu mbye nk'umukunzi wanjye yabona ndi gukora ibi ngibi yego ntabwo abyishimira ntabwo abyishimira kuko ababona ukuntu bandika muri comment nyine akavuga ko ndi wabivuye cyangwa se akaba ari na se kandi nge ndabikunda akaba ari na se baguhaye gukina akumva kano nariye bigeze kuma ndi gusmoking yes ayumva kandi mu busanzwe atabikunda kandi kabikora atari byo ubwo urumva iyo ni imbogamizi n'ubundi hanyuma dusoza ikiganiro tubitegeho iki abanyarwanda mu myaka itanu iri imbere ni show tugomba kubatamo show kuko urumva twebwe dufite gahunda yo kuzakubita nimba dufite impano zingana gutyo urumva abadukurikiye abafana bacu cyangwa bega n'abanyarwanda rusange bose nago bazicwa n'irungo kuko tuzahora tubatamo kabisa urumva indirimbo zaje twebwe icyo tubasaba ni ukudushyigikira bagakomeza urukundo rwacu turarubona bakadukunda kandi natwe turabakunda kandi hari sinzi nimba nakavuga oya kavuge nta kibazo hari n'akandi gacano wenda kagiye kujya kananyuraho ibyo ngibyo byose uraza kubiduha ni nacyo buriya abanyarwanda baba bashaka cyane no kugira ngo bamenye aho babasanga mu gihe baryohewe n'ikiganiro ikiganiro ni Kigali Talent Detection ngira ngo mwabonye abatumirwa dufite muri studio ni ziye platform noneho umuntu agusangaho wowe njyewe Instagram Facebook niba na YouTube cyane hari okay nje kuri YouTube ni hose n'ubundi ni kimwe hose nitwa MTV show 250 MTV show 250 yes njyango no kuri YouTube nuko no kuri YouTube nuko yego hanyuma Facebook ni Livingstone Bekamu yeah Instagram na none ni Livingstone Bekamu YouTube channel se wadusanga kuri Didi TV show 250 dusoza ikiganiro ni iki nubuye butumwa waha abanyarwanda bari badukurikiye murakoze jyewe abanyarwanda ubutumwa mbafitiye ni uko inkunga yabo tuyibona kandi turayikunda turanayibona cyane turabyishimira gusa bumve ko mbashimira bivuye ku mutima kuko aho ndi ni ukuberaho respect yes hanyuma ashimiye abanyarwanda muri rusange ariko wowe naguha ugashimira abantu babiri ukavuga mu izina abantu babiri okay
uwa mbere ndashimira uwo bita Didier. Didier? Ngira ngo nawe murakina na muri ariya mafilime. Didier buriya reka okay reka muvugeho nta kibazo. Didier ureba kuko njye impano yari ndimo ariko nanone nshishikariza yo kugira ute yo kubinjyanamo neza arambwira ati dore inzira. Wambwiye babiri ariko numva nashimira batatu. No, shimira batatu. Ubundi wa kabiri ni umuvandimwe ubona hano bamwita yanivuze si ngombwa yo kumwivuga nawe ndamushimira ni byinshi ni byinshi yakoze ubundi sinzi bamwita Murundi. Amazina tutazi ni Murundi. Murundi sinzi nimba nabaza undi ariko ngiye muzi ku izina rya azwi ku izina rya Murundi. Muru azwi ku izina rya Murundi ariko akorera kuri Chano na nayivuga. Afite na Chano bita Murundi Street. Niyo nabashije kuzamukiraho. Bayita Kigali 250. Ewana urebye niwe yaramenyekanishije cyane ku buryo bukomeye ndabashimira bose. Kugeza na n'ubu ndacyana mushimira hari hose yumve ko mushimiye bose yumve ko mbashimiye kabisa. Okay, n'abanyarwanda bose ndabashimiye bankurikirana. Yego. Haba kuri YouTube cyangwa kuri Facebook cyangwa kuri Instagram ahantu hose ewana murankurikirana cyane muri comment mbona ibyo musiramo nabukubaha muri makeya nibo badushyigikira n'ubundi muri ibikorwa byacu ngira ngo natwe Ego Sound Studio tubonereho turabashimiye yuko mgenda mutwereka yuko mudukunze cyane nayo mpamvu mu kiganiro Kigali Talent Detection nzakomeza kubazanira abatumirwa bashoboye kandi bashobotse ngira ngo mugenda mubibona abatumirwa bose bagiye baca hano na banyempano koko ntago ari ibintu tuba tubabeshya hanyuma dusoza plan mudufitiye cyangwa se ibikorwa mudufitiye tuzabisanga ku ze platform nono niba ari filime zigiye gusohoka tuzazisanga hehe filime nk'ubu igiye gusohoka wayisanga okay ku giti cyanjye wayisanga kuri Emmy TV show 250 iyindi wayisanga kuri Didier TV 250 yego ngira ngo hose abanyarwanda bifuza kuyireba yes bashobora kuyibona yes hanyuma ikiganiro ni Kigali Talent Detection ndabashimira ku mwanya wanyu muba mwaduhaye mukatwereka yuko ikiganiro mwagikunze gufata iminota ingana gutya yose urimo urareba iki kiganiro ni iby'agaciro kuri twebwe ngira ngo ni motivation irenze kuri twebwe ikiganiro n'ubundi ni Kigali Talent Detection tubatumirira abatumirwa bafite impano mu mujyi wa Kigali ariko n'ubundi tufite papas cyangwa sinego yo kugera mu gihugu hose ndagira ngo mwibutse yuko iyo ushaka kutwereka impano yawe muri Ego Sound Studio ubundi uhamagara 07 8 7 7 8 cyangwa se 07 2 7 2 2 hanyuma nawe ubutaha tukazabana muri iki kiganiro. Ikiganiro wakibonye gute? Ni muri comment katubwira ati byari sawa hanyuma bazagaruke subscribe, like na share ni ibintu byiza cyane kugira ngo tuzakomeze tubategurira ibintu byiza kandi binejeje. Ikiganiro kanjyewe tuzasubire ubutaha. Ciao.